turabakira kandi turabakunda ni kamageni dukunda bagaruka nabakangurira kuza muri kamageni yiremera icyo kunywa icyo kurya abari sawa cyane rwose hano muri kamageni ya gisiment inyama ya kabenzi numwe hariko wacu televiziyo nziza za rutura iyo uri kurebera umupira muri kamageni tugira ifi nziza cyane tukagira igisope n'abashyashya tugiye kubona ni karibu tubakirana urugwiro muri kamageni rwose tubakirane neza abanyarwanda namwe basura u Rwanda niwe mushaka benzi gafite umwihariko aho warebera igisope ukifata neza wirebera imipira itandukanye yo ku mugandi y'Uburayi cyane cyane igikombe cy'isi kigiye ko mu minsi iri imbere akabari keza muri uyu mujyi wa Kigali muri uru Rwanda kagufata neza kuri ibyo byose ndetse n'ibindi tutavuze ni kamagen na akabari gafite umwihariko cyane cyane ku nyama ya kabenzi akabari kavukiye Remera mu giporoso kugeza ubuka kaba karaguye amashami yako ku gisimenti kamagen plus ndetse na kicukiro munsi ya karere ka Kicukiro kamagene naho wayihasanga bagufitiye serivisi z'akataraboneka kandi zihuse abakozi b'indashyikirwa mu gukora akazi kabo neza bakira abakiriya ngwino mu masaha yose agize icyumweru tugufate neza reka tubatemberezeze kamagene zo zitumaze kubabwira ubu rero tugeze neza ku gicumbi nyirizina kamagene aho yatangiriye turasanze umusore uhayobora muraho neza muraho neza twaje mutwibwira natubwira uburyo mukora hano serivisi matangira kuri kamagene aho yatangiriye amazina yanjye ndi manager Ngabo Desire ninjye uyoboye hano kamagen nka manager akabenzi kacu mwumva igihugu cyose ndetse n'abanyamahanga ni hano baruhukira kubera twegereye airport dufite akabenzi kari special kabenzi keza kuburyo n'abantu igihumbi bahageze tugomba kubakira mu minota 5 bakababonye byo kuvya bifuza no kukabenzi turi kugisimeti kuyindi kamageni yindi batubiko ko ari hano nyine yavukiye byageze bitubiye ngo mukore neza mu nguke ku buryo mu byara n'izindi za kamageni nk'umuyobozi uyobora hano icya mbere service yihuse kwita ku bakiriya gutanga ibintu binoze kubera ko iki ni igicumbi cya kamageni cyabyaye kamageni zose ni service nziza kwihutisha service y'abakugana ndetse no gutanga ibintu binoze Ajye matwe bavuze ko hano mwakira abantu benshi mushaka ko cyangwa nk'abantu bangana iki ku munsi nk'abantu nk'abantu nka 500 twabakira ku munsi ese mwakira bahehe no bibice cyangwa n'abategi imodoka bavuye kure cyangwa indege bavuze ko batega indege abazungu bavuye kure airport baruhukira hano babaza kamageni bari kubera kabenzi keza tugira mu ntara za cyangwa gubaraza za butari bakaza za mutara bakaza hano niho na hantu abantu bose bahurira baje kureba kabenzi kayogoje igihugu ndetse n'amahanga ushobora kuza kutwereka buryo mu gategura naho gategurwa kugira ngo abantu bose bashire amatsiko arebe byo byiza by'uko gategurwa neza nta kibazo twagenda tukabereka nta kibazo hanyuma rero gira icyo usaba rero abakira banyu babagana n'abandi bifuza kubagoza kubagana ku benshi batubwiye bati se ni hehe aho iki giproso ni hehe hababwira hariho neza kugira ngo nabifuza kuzabaze batikanagira uva ku kibuga cy'indege hari umuhanda uva ku cyamitsingi ugera roundabout muri feruje ahoze banke populaire uhita ubona icyapa kinini cya kamageni bale naho ngaho icyo tubasaba mutugane muri benshi ku giciro cyiza serivisi nziza no kubakira neza nta kibazo na kimwe turabakira kandi turabakunda ni kamageni dukunda abagaruka uretse manager tunasanze ni inkumi nziza cyane hano kuri kontwari muraho neza naho neza twatwibira uvuga cyane tukatubwira serivisi utanga hano nge ndumuseriveri ndimwe na rimwe ngakora no muri kontwari serivisi ya kamageni ni nziza cyane ari abantu baza batugana nabo barabizi hanyuma tubwire uburyo rero mwakira abantu muri rusange se hano abantu benshi barahashima ku buryo batubwiye ko n'igihe n'abantu barenga 200 ku munota umwe mwibanga mu kwesha ku buryo baza ari benshi n'irihe ni ibanga rya kampani ni serivisi yihuse tugera akabenzi kacu karihuta cyane n'ibindi bitari akabenzi byose biba byihuse urumva rero mu minota mike dushobora kwakira abakiriya benshi nk'uko wabivuze kubera ibanga dufite byo kuba dufite akabenzi keza niba atari ibanga hano hambere ukoze cyangwa ahandi wabanje gukora mbere yaho hari abandi nakoze
ariko na handi handutira muri Kamagene kuko na hantu heza cyane nawe turaza kukwereka urasanga ari byiza nawe rero ubwira abakumva cyangwa guteza amatwi buryo bakangurira babanguke kugira ngo bajye bahubwo badasanga inyoga byashize abantu nyine nabakangurira kuza muri Kamagene y'Iremera kuko dufite n'indi Kamagene plus mu Gisement na Kicukiro aho hose rero wahagera wahasanga ibyiza bya Kamagene ahubwo nibatinde babanguke rwose kuko ibintu dufite ni byiza cyane nyuma yo kuva Iremera ku gicumbi cya Kamagene tugeze na Kicukiro kabishami rya kabiri rya Kamagene twasaba umusore nawe mwiza muraho neza muraho neza twarimo twibwira tubwiye n'inshingano mwamufite hano murakoze amazina yanjye nitwa Mugisha Jean Bosco nkaba ndi umuyobozi mukuru w'ishami rya Kicukiro rya Kamagene Bar and Restaurant murakoze cyane Kamagene Kicukiro turabona imeze neza ise service mu za hano muzitanga mute kugira ngo mwigarurire imitima y'aba Kicukiro muri rusange murakoze cyane nkuko bisanzwe Kamagene twabigize nk'umuco dutanga service nziza inoze kandi bangutse yihuse so turagerageza tuka abatugana bakahava bishimye cyane ku buryo nejo cyangwa mukanya gakurikiyeho bagaruka murakoze cyane hanyuma twavuga se ko service mutanga hano hari mu tube ko restaurant ibiribwo n'ibinyobwa batwe ko akabenza yo kambere kibanze naho niko bimeze muri Kamagene ya Kicukiro murakoze cyane akabenzi n'umwihariko wacu inyama ya kabenzi tuyitunganyije dufite uburambe bw'imyaka igera mu 10 ubu ngubu dutunganya inyama ya kabenzi n'umwihariko wacu turayitunganya neza ku buryo abanyarwanda bamaze kubikunda ndetse nabo hanze rwose baratugana bakumva feedback baduha ni nziza cyane kandi muri iyi minsi dufite gahunda yo gukomerezaho ku buryo ubu ngubu service ni nziza inyama ya kabenzi yateye imbere biraribwa rwose kufatanye n'abakozi bacu beza babitegura turagerageza tukora ibintu rwose byiza cyane yego niki mwabwira nk'abantu bataramenye ibanga ryije mu Kabenzi abenshi bavuga ngo ntibaryiye Kabenzi ushobora kuba yende kuko kabagateguwe nabi niki mwabwira mari mu ngi kugira bajye bitabira kurya Kabenzi bikurikije nda buryo karyoha murakoze inyama ya Kabenzi abantu batayizi ni inyama iri mu rwego rwa white meats ni inyama z'umweru za nyama zidashobora kugutera indwara ya gute ku buryo wagira impungenge ati ni nkirya cyane wenda se cyangwa akaba afite impungenge yuko idateguye neza dufite igikoni cyiza kiri ku rwego rwa standard nziza ku buryo na RBC iradusura burya cyane RSB iradusura ikareba standard z'uko dutegura Kabenzi so abafite impungenge n'abatakazi n'abatarakamenya n'abashishikariza kuza bagatestinga kandi nizeye ko bazaduha feedback nziza bakiyongera muri ba mubare w'abanyarwanda bamaze kumenyera inyama ya Kabenzi urakoze ukomereje noneho gira icyo usaba bakira bawe bakugana muri rusange bagana muri Kicukiro Kamagene Kicukiro uburyo bagomba kuza bishimye bati kandagira mbese bahe karibu ijana ku ijana yego abakiriya batugana n'abandi bashyashya twizeye ko bazatugana nyuma y'iki kiganiro n'abashishikariza rwose kuza kuko amarembo arafunguye dufungura kuva mu gitondo saa mbiri tukageza bukeye dugitanga ya serivisi nziza tubahaye karibu ni muze rwose muze muri benshi kandi mu minsi iri imbere tugiye kutangiza n'ikintu cya promotions cyangwa n'ibihembo ku bakiriya bamaze iminsi n'abashyashya baza ku buryo tukomeza gufatikanya umunsi ku munsi ni karibu cyane abahasanzwe n'abashyashya tugiye kubona ni karibu tubakirana urugwiro muri Kamagene rwose tubakirane neza
tugitembera tugezeho ibinyoga bitangirwa no kuri kontwari muraho neza uwa mujenewe muraho neza murakomeye ni karibu muri Kamegen naje nawe utwibwire amazina yange nitwa nakiruta imana Kariste ndumukozi wa hano muri Kamegen nkorera hano kuri kese tubone rero uracyeye batugi service zitangirwa hano ese nk'umuntu ushirwe gutanga service wacye gutabakira abagana hano muri Kamegen ya Kicukiro murakoze Kamegen ya Kicukiro nakabari gatanga ibyo kurya gatanga ibyo kunywa ukimara kugera muri parking ya Kamegen ukubigendanye nuko twakira abantu hara mbere na mbere wakirwa no umusekirite akakwereka ukuntu parika wagera mu marembo ya Kamegen twebwe abakozi dushinzwe service tuguha karibu tukakwereka aho wicara twamara ko kwicaza tukakubaza icyo kurya tukakubaza icyo kunywa tukabiguhera igihe kandi tukabiguha bimeze neza hanyuma murabakiriye muhaye cyo kunywa kugira ngo se bazagaruke kenejo bazagaruke babe nabandi akarusha umuha nakahe akarusha tubaha tugira amafunguro ateguye neza tugira ibyo kunywa bikonjesheje wakenera igikonje ukakibona wakenera igishyushye ukakibona kandi ukakibonera igihe mu gikoni uduha commande tugira specialty ya Akabenz tugira inkoko tugira amafi n'indi commande wakenera turayigukorera bitewe nuko yifuza tukabiguhera igihe twamara kubiguha tukagukorera facture twamara gukora facture tukaguherekeza tugira imodoka zitwara abakiriya nta kibazo bagira muri Kamegen ni karibu none turabona mukora neza rero ni kiye so abakozi bagenzi bawe kugira ngo nyine bakomeze kwe neza n'abaza bose bagiye bakirwa uko bikwiriye murakoze cyane abakozi bagenzi banjye nuko bibutse kuko bo barabihorana baziko muri Kamegen nyine izina ni Kamegen Kamegen ugomba kuza ukazagaruka bitewe n'ibyiza wahabonye icyo nabibutsa nukongera imbaraga muri service dutanga kuko dutanga service nziza birazwi ariko ni ngombwa ko tuyongera rero nukwibutsa bagenzi banjye tukongeramo imbaraga kuko ibyo turabihorana murakoze namwe abakiriya twabashishikariza yuko muri Kamegen ni karibu dutanga service nzi ibyo kurya bimeze neza ibyo kunywa bimeze neza abakozi bameze neza batangira service igihe ni karibu Kamegen tugira ibyicaro byiza dufite televiziyo nziza za rutura iyo uri kurebera umupira muri Kamegen ubumeze nk'uri ku kibuga aho umupira uri kubera rero twabashishikariza muzajye muza murebera umupira muri Kamegen ni karibu kwa uwambaye Florence nkaba nkorera kuri Kamegen ya Remera no ku gisimenti nkaba nkora akazi ko kubukontable yego numvikana ubushize twahe hano batubwirira buryo service zitangwa neza tuvuga n'umuyobozi mukuru ariko no urumuyobozi none w'ishami tubwiye neza ro service mutanga hano nk'umukozi Service dutanga hano cyane cyane ku isonga ni no guha abakiriya service inoze service nziza ku buryo baza kandi bakagenda bishimye service hano dutanga ni ukwakira abantu ku bijyanye n'ibinyobwa n'ibiribwa tugira specialities zitandukanye akabenzi n'ifi tugira ifi nziza cyane tukagira igisop muri weekend tukagira karaoke nizo service dutanga hano ku gisimenti muri make no gisimenti umuntu uje kufata icyo kurya cyo kunywa nko muri weekend baramucurangira kubyina nta kibazo yego cyane cyane rwose mwese nk'umuyobozi ushinzwe ino shami bona abantu bakano Akabenz abantu bakunda bakakira bate banabyishimira bate iyo umuntu agiye aragaruka akazana abandi yego barabyishimira cyane kuko dufite uburyo bwinshi tugateguramo kaba kameze neza gahiye ugiye rero yakariye arashima kandi akagaruka hanyuma se nk'umuntu ushinzwe ino shami ni iki usaba yenda abakiriya bawe kugira ngo bakomeze baze bishimye bakurikije serivisi mubaha
Ikintu nasaba abakiriya bacu muri rusange mu kudushyigikira kuko n'ubundi bataje ntabwo twaba turi hano. Icyo nabasaba ni uko ikibazo bagira batubwira hanyuma tugakomeza tugakorana neza. Mba nta kindi. Umuntu yavuga ko Kamageni ya hano ku Kisimeti ari akarusho mu tubari twa hano muri kano gace twose muri rusange. Navuga ko ari akarusho mese ari akabari keza kurusha izindi utundi twose ugereranyije. Yego. Kamageni Plus ni akabari keza. Dufite ibikoresho byiza, dufite place nziza, ibintu byose ni byiza. Ushaka kureba umupira, ushaka kureba umuziki, dufite ama eclage ya kwerekana imipira yose. Rwose ni karibu ku bakiriya, ushaka kutugana ni karibu, tumwakirana yombi. Muraho neza. Nitwa Mane nafasha Modeste. Aba ndi umukozi hano, ndi umuseriveri ushinzwe kwita ku bakiriya. Uri umuseriveri wita ku bakiriya, tubwire se ubikora gute kugira ngo abakiriya rwose bishime serivisi ubaha? Hano muri Kamageni Plus yo ku Gisimenti, cya mbere umukiriya utugannye tumuha karibu akicara, tukamubaza icyo kurya, icyo kunywa afata, yaba ari icyo kurya, yaba ari icyo kunywa, tukakimuha neza akicara ahantu hameze neza, hasukuye, hari isuku, kandi ibyo tumuha ari mu gikoni, yaba ari icyo kunywa nacyo kiba gifite isuku. Ikindi tugira za karaoke, guhera ku wa kane kugera ku cyumweru zimeze neza, kandi buri mukiriya uwo ari wese uhageze arayishimira cyane. Tugira ama specialite harimo akabenzi, harimo ifi ndetse n'inkoko bimeze neza cyane. Ahantu ko ari hani ni nk'umuseriveri muhakora gute kugira ngo buri mukiriya uhicaye agerweho na serivisi yifuza? Mu by'ukuri tugerageza kubicaza neza hatari mu kavuyo, kandi serivisi ari yose bakeneye barayibona ku buryo bunoze. Kandi n'igikoni, tugira igikoni cyiza cyane kirimo ibintu bimeze neza cyane. Hanyuma rero ni ikiro usaba abakiriya bawe kugira ngo bakomeze babagane bishimye bakurikiye serivisi ubaha? Cya mbere nababwira ni ukugumya kutugana ari benshi, kandi natwe tukaba serivisi nziza inoze, ari ibyo kurya, ari ibyo kunywa, kandi na karaoke nazo ziba zimeze neza cyane. Bakaza ari benshi, ari abavuye mu ntara bose. Hano Kamageni ya Gisimenti niko kabari keza kari hano mu Gisimenti, kameze neza cyane. Hanyuma rero hanyuma bakozi mukorana agira icyo babwira, babwira uti mukore neza bakira kumeze batugane muri rusange. Icyo nabwira abagenzi banjye dukorana, icya mbere ni ugutanga serivisi nziza y'abatugana, kandi ikindi nabo bakiriya icyo nabasaba ni ukugumya kuba kuza ari benshi, kuko dusanga serivisi nziza yaba ari yo mu gikoni, yaba ari icyo kunywa, icyo kurya, aba ari sawa cyane rwose hano muri Kamageni ya Gisimenti. Nitwa Mania Kisanoela, nkaba nkorera kuri Kamageni Plus mu Gisimenti, nkaba ndi manager wa therapist relax spa here Kamageni. Dufite massages zitandukanye, dufite deep tissue, dufite aromatherapy, dufite swedish, dufite sport, ni massage nyinshi cyane dufite zafasha utugannye wese. Turifuza ko mwaza tukabaha serivisi yuzuye kandi inoze. Umukiriya wese uje utugana tumukorera massage bitewe n'uburyo yiyumva n'uburyo umubiri we ari kumva umerewe, tumuhereza menu yabugenewe agahitamo, iyo massage ahisemo niyo tumukorera bitewe n'uko twabihuguriwe. Ingeri zose turazakira, haba bato, haba bakuru, bose turabakira nta kibazo. Dushobora kumwakiriza chai, soft drink, akareba TV, ukamuganiriza urumva umeze ute, umukiriya akagenda yishimye, n'icyo kurya turagifite. Buri umwe wese icyo namubwira yagana massage, kuko massage ituma uruhuka, igabanya stress. Mbese wagiye muri massage nta kiza nkabyo. Turabakira kandi turabakunda, ni Kamageni dukunda abagaruka. Nabakangurira kuza muri Kamageni y'Iremera. Icyo kunywa, icyo kurya, aba ari sawa cyane rwose hano muri Kamageni
ya gisment inyama ya kabenzi numwe hariko wacu televiziyo nziza za rutura iyo uri kurebera umupira muri kambegene itugira ifi nziza cyane tukagira igisope n'abashyashya tugiye kubona ni karibu tubakirana urugwiro muri kamagene rwose tubakirane neza.